Ikaze ku miyoboro jide suburyohe bw'imyandiko aho yumvira icyanga cy'amagambo. Uyu munsi dufite icyanga cy'amagambo mu myandiko ibiri. Umwe uragira uti bakame irusha ingufu inzovu n'imbogo. Reba bakame, bakame ni urukwavu rwo mu ishyamba. Reba rero urwo rukwavu rwo mu ishyamba rurusha ingufu inzovu inyamunini n'imbogo twareka amavubi. Umwandiko wa kabiri uragira uti umugani wa Mahiribobo n'impyisi. Mahiribobo ni igikoko cyangwa ni umuntu? Agaseke karacyapfundikiye, ariko byanze bikunze kuri uyu muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko uraza kwiyumvira ibye. Mbe na mbere ariko reka mbanze ngusabe ukore subscribe, like, share na comment iki cyanga cy'amagambo kigere kuri benshi. Ese wakwanzikira ku bugoryi bwo mu muryango? Ikaze uri kumwe nanjye JDS Jean Daniel Sindayigaya. Ubugoryi bwo mu muryango. Umugabo yari yicariye hanze, umugore asohoka mu nzu atangira kuvuga ngo izuba riri hanze aha riramena imbwa agahanga. Umugabo nawe ati izuba rirasohora imbwa akazi mu nzu. Umwana nawe ati ko mutavuga ku kibwana mwabwaguye gaho. Ubwo se ubugoryi bwo mu muryango ra cyangwa urabyumva ukundi? Reka noneho twinjirire mu cyanga cy'amagambo ari mu myandiko ibiri y'uyu munsi nabateguriye. Duhere ku wa mbere w'abakame irusha ingufu inzovu n'imbogo. Umunsi umwe bakame yagiye mu ishyamba ihahurira n'inzovu. Inzovu irayibwira iti mva imbere wa busawe. Bakame irayisubiza itaho ntiwagize ngo ubugabo ni ubunini. Ingabo yavuze iti ubugabo si ubutumbi cyangwa ubugabo si ubwuzura inzira. Bakame irakomeza iti niba utabyemera ngwino dusiganwe urebe ko ntakurusha imbaraga cyangwa se kubera ko uzi ko udashobora guterura ibyo biguru byawe bimeze nk'imidido ngo tusiganwe, enda dushake umugozi dukururane turebe urusha undi ingufu. Iyumvire nawe. Inzovu iraseka aho ngaho iratembaga iti nta soni kuvuga ibyo ukunga nuko tugakururana. Bakamita ubwo rero urasunye mbese urabitinye rero uratsinzwe. Inzovu iti mbega akagabo kirarira ceceka wa busawe. Iti ngaho nikagende kaza n'umugozi ariko kamenye ko nzagashikuza rimwe kakamanika mu giti ibisiga bikakarirayo. Bakamita ndumva gutuka nabyo warabyize ariko nidukururana nkakunesha uzangororera iki? Inzovu iti nzaguha inzoga mu kibindi maze ugende uyisangire n'akagore kawe kandi tuzuzura cyane. Bakamita impaka zizakemurwa ejo na wundi munsi naye nisango duhanye. Zombi bakame n'inzovu zimaze gutandukana, bakame ihura n'imfizi y'imbogo irayibwita amashyo mbogo. Imbogo irayisubiza iti po sindamukanya n'utugabo twimbwa nkawe. Bakame iti uranyikorereje rero tugiye guhiganwa turebe urusha indi ngufu. Ngiye kuzana umugozi w'umurunga ukomeye mfate umutwe umwe ufate undi maze dukururane turebe urusha undi ngufu. Imbogo iti genda uzawuzane ejo ningukurura nkakuyegereza nzakunyukanjuka nkugira ubushingwe. Nuko zombi zihana umukono ziragenda. Bakame iragenda ibwira umugore wayo itumva rero wa mugore we mbohera umugozi w'imigwe gukomeye cyane nanjye ndatyaza icyuma uhanagure n'inkangara maze ejo nzakwereka aho tuzajya guhahira. Umugore ati ko nduzi ugiye gutyaza icyuma hari aho waba wabonye akaboga. Nuko umugore wa bakame ubwo ni bakame kazi aboha umugozi muremure cyane bakame nayo ityaza icyuma cyayo. Bukeye bashyira nzira baragenda n'inkangara ku mutwe. Bageze mu ishyamba urukwavu ruragenda no kwa nzovu rutinazanye umugozi none fata uyu mutwe ngiye nkuzingura numara guhera ndibuguhamagare nkubwire witegure uhamye ibirindiro. Inzovu iremera. Urukwavu ruragenda rugeze hirya y'imbogo iri rurayibwira ruti nguyu umugozi nje nkukurura hasi none fata uyu mutwe w'umugozi ndagiye ningera ku wundi mutwe ndakubwira nti ngaho maze ushikame dukururane turebe unesha undi. Imbogo nayo iremera. Urukwavu rumaze kuzirika umugozi ku nzovu no ku mbogo rujya hagati yabyo rukoma kamo ruti ngaho turabonanyeye shikama ukurure utaza kumbeshyera ngo nagutunguye.
urukwavu rumaze kuvuga ibyo ruritaza rusanga umugore warwo aho yicaye n'inkangara. Buri nyamaswa hagati y'inzovu n'imbogo ikajya yibwira iti kako ntazi ngakurure nikamara kunyegera nkamena umutwe. Nuko zirakurura ibyuya birazirenga. Inzovu imaze kunanirwa icyuya cyayirenze iribaza iti none koko ubunini bwaba atari bwo bugabo ko numva kakabwa kanshegeshe. Ya mbogo nayo aho iri ibihembe isigaye bikuba ku butaka urufuro rwayirenze nayo ikibaza iti kakagabo gatekiyemo amabuye. Naho Bakame n'umugore we aho bicaye bakaryana inzara bagera bati ko kubunini sibwo bwenge. Ubunini sibwo bwenge. Agakwavu kabonye byahagira amaso yabivuye umutwe bigiye kunogoka gatema umugozi. Uko byagakuruye inzovu iragenda ikubita igitwe kwibuye iraca. Ihitipfa. Iruma. Imbogo nayo mu ruhande rwayo igiye kugwa irahenuka igura ibihembe byayo ibyikonyoreraho birayica. Bakame na bakamekazi ubwo ni wa mugore wayo babibonye bikoza hejuru bikoza mu bicu cyangwa abandi bati bikoza mu macu babakayankangara yabo bagenda biruka begera intumbi z'ibyo bikoko. Nuko barabiketagura na cya cyuma bitwaje. Barangije inyama barayora bashyira mu nkangara barikorera barataha. Bakame ikubita ikivugirizo iti ntubona se kubugabo atari ubunini. Bakame kazi mbese wa mugore wayo iti no gushaka neza bitera ishema. Umvise ko umugore wa Bakame yavuze ngo no gushaka neza bitera ishema. N'ubundi mu Kinyarwanda bajyaga bavuga ko ukurusha umugore abakurusha urugo. Reka twanzurire kuri uyu mugani w'amahiri bobo n'impyisi. Kera habayeho umugabo bukeye ashaka umugore babyarana umwana w'umukobwa bamwita mahiri bobo. Uwo mukobwa yarabengaga cyane. Umuhungu uje kumusaba wese mahiri bobo akamubenga akavuga ko azasabwa n'umugabo ucira amasaro agasesekaye. Bukeye haza impyisi ije kwiba intama muri urwo rugo yumva avuga ko mahiri bobo abenga abasore bose ategereje kuzarongorwa n'uje acira amasaro. Kugira ngo izashobore kumurya yigira inama yo kuzaza yigiza umuntu ikamurambagiza ikamurongora hanyuma ikazitonda ikamurya. Imaze kunoza uwo mugambi iragenda itora amasaro y'abantu yari yarariye. Umunsi iza kureshya iyashyira mu kanwa iza yajunditse. Igeze kwa mahiri bobo iramuramutsa ihita icira amasaro. Umukobwa ati uyu niwe mugabo nifuje kuva kera. Impyisi iramubwira itubu rero ngiye kwitegura nkazagaruka nje gutebutsa. Impyisi irataha. Igeze imuhira ibwira zene wayo iti nimujye kujugunya biriya bihanga by'abantu twariye kuko ngiye kurongora umwana wo mu bantu. Ngiye kugera gute? Ngiye kurongora umwana wo mu bantu. Igihe cy'ubukwe kigiye kugera impyisi ibwira zene wayo iti nimusukure urugo rwacu mushake imyambaro y'ubukwe muhereye no kuyo mwagiye mucuza abantu mwariye. Umunsi w'ubukwe ugeze impyisi ziriboneza ziza kwakira umugeni ndetse ziza ziceza ziririmba kaze muhire kaze mugeni mwiza. Umugeni ageze mu rugo zitereka inzoga. Mahiri bobo yari yazanye na murumuna we amuherekeje. Nuko batangira imisango y'ubukwe. Irangiye mahiri bobo ararongorwa abana n'impyisi babaho. Impyisi ikajya ijya guhiga ibibatunga mu mashyamba murumuna wa mahiri bobo akayigemurira. Mu nzira ikagenda itaburura abapfu irya. Murumuna wa mahiri bobo agasanga bataburura yataha akabibwira mukuru we ariko we akabihakana. Impyisi igera igihe ikeka ko muramu wayo ariwe murumuna nyine wa mahiri bobo yayibonye iry'abantu nibwo imubwiye iti nujya kunzanira ibyo kurya ujye uza uririmba kugira ngo nze ahagaragara umbone. Iyo impyisi yataga ku mugoroba yaricaraga igafata inanga yayo igacuranga ivuga iti nzarya gikuru nakire umuna nzarya kabere gahundagaye nzarya nakandi gahunza amagwe nzabukoca kandi nzabukocanga. Mahiri bobo na murumuna we bakajya babyumva bakagira ubwoba ariko ntibabyumve neza. Hafi y'urugo rw'iyo mpyisi hari hatuye umukecuru. Murumuna wa mahiri bobo yajya kugemurira muramu we wagiye mu ishyamba guhiga ubwo nyine niyo mpyisi agaca ku rugo rw'uwo mukecuru. Umukecuru aza kubabwira ati hariya muba ni mu mpyisi mu rw'impyisi
zigeza nijoro zikihindura abantu amaherezo zizabarya. Niwumva ibyo avuga acuranga ngo azarya gikuru na kirumuna, burya se mugira ngo nibande iba ivuga iyo mpyisi batari mwebwe? Bukorobye impyisi zitahutse, nuko barazitegereza, bumva n'umunuko wazo, bareba n'umunwa wazo n'amenyo yazo. Bamaze kubibona, bigira inama yo kuzacika. Kuzacika nyine izo mpyisi. Umunsi wo kugenda, bajya gusezera kuri wa mukecuru. Umukecuru ati ngiye impigi izatuma mucika ntimugire icyo muba. Mbere yo kugenda muzayisige ku buriri, impyisi nizibahamagara izajye yitaba zigire ngo muracyahari. Bagiye kugenda basiga ya mpigi bayishinze ku buriri barigendera. Impyisi zitashye ziza zishonje cyane ntacyo zaronse, mbese zahize umuyombo. Ziza zivuga ziti mwabakobwa mwe muri he mwo kavuna umuheto mwe? Iminsi twabahaye irashize. Zahamagara impigi ikitaba. Ziza zije kubarya. Zashaka umuntu witaba zikamubura. Bitinze impyisi ziza kubona ya mpigi izitaba zirayimena. Ziruka zikurikira inzira igane wabo waba bakobwa. Zisanga bamaze kwambuka uruzi, ubwo ni umugezi. Bamaze kugera hakurya rwa ruzi, ari wa mugezi nyine. Rwa ruzi barukubitamo umuzi w'umuhamuro, nuko uruzi ruruzura. Amaherezo za mpyisi zose ziza zibakurikiye. Ntizazuyaza ziroha mu ruzi kandi zitazi koga, ariko zigira ngo ni rugufi. Zose zirarohama zishiriramo. Nuko maheri bo babona murumuna we bazishyira batyo. Sigiye wahera, hahera umugani w'amaheri bobo n'impyisi. Umukobwa wabengaga cyane avuga ngo azarongorwa n'umusore useka agacira amasaro agaseseka, ariko bikarangira arongowe n'impyisi bupyisi, impyisi mahuma. Reka nongere mbasabe mukore subscribe, like, share na comment iki cyangwa cy'amagambo kigere kuri benshi ntihagire ucikwa. Ese urakibuka bwa bugoryi bwo mu muryango twatangiriyeho? Niba utakibwibuka reka mbukunyuriremo. Umugabo yari yicariye hanze, umugore ari mu nzu nuko aza gusohoka. Umugore aza kuvuga ati mbega izuba ngo riramena imbwa gahanga. Umugabo nawe ati izuba zirasohora imbwa kaza ahubwo mu nzu. Umwana nawe ati ko mutavuga ku kibwana mwabwaguye ari nkawe se. Naho butaha, cyao cyao.